Mheshimiwa Liwalo, kiukweli nafurahi sana. Sehemu zote ambazo tulitembea ndani ya mtaa Masisi, hakuna sehemu ambayo imenifurahisha kama jinsi tunapokelewa hapa Busumba. Muko na raha, hata kumacho inaonekana. Watoto wako na raha, wazee wako na raha, wamama wa baba wako na raha. Mimi siwezi pata la kusema isipokuwa kuwashukuru na kuambia mubakie hivi, muje mugira morale ni itumye tugera aho tugera. Uyu munsi wa none rero turi kumwe n'umuyobozi wacu, nyakubahwa guverineri wacu wa province ya Nord Kivu. Nyakubahwa guverineri wacu wa province ya Nord Kivu wanafika Masisi na bado tungali tunatembea. Kiukweli ile ndio njia moja ambayo ilikuwa inakosa kwenye nchi yetu, njia ya upendo, upendo wa kupenda raia, upendo ambao tulikuwa tunapigania miaka na miaka. Mheshimiwa Liwali, kwa siku ya leo sisi tunafurahi hapo Busumba. Masisi yote nzima inafurahi kuona mnazunguka tena mtaa wa Masisi. Bagezi wabo murakeye murabukereye rwose, ni ibintu bigaragara ko tuhageze mu rugo. Ariko mukanyaje mwibwira ngo guverineri muramwihariye namwe nuwanyu gusasi natwe tumukomeyeho tukagira ngo ni mwenyine gusa mubyine mwidagadura ngo mwageze mwabonye umungu wanyu Busumba. Natwe bingongo nuwacu, ni umubyeyi wa province yose. Cyakorada utera ubuzera bw'ibanze buriya nawe agatima kabanza Busumba, si byose buriya Busumba nibwo nahagera, ariko Busumba nyizi mu mateka, kandi nyizi mu mateka kubera umuryango wa Erasto. Cyo mbura no kuri na amateka akomeye cyane yahanganye n'ivangura ry'amoko no kwica abatabo atavuga rumwe n'abandi, arwanira guhuza abantu kugeza igihe byamuhinduye impunzi arahunga. Imubizi se intambara arwanya ikomeye cyane. Ibyo byatumye n'umwana we n'umuryango wose bahunga. Barumaze igihe kingana iki mutabona bahati, ntari hashize imyaka myinshi ari gihe mwari mumaze iminsi mutamubona, mwari mubabaye. Ariko mwabaye abagabo. Amateka hano wanyu ni meza, turayazi, twarayumvise. Nibwo nahagera ariko nari nkazi cyane mwizina, none nsanze n'abaturage baho ariko bameze. Mukomerezaho mwebwe uyu muco mufite wo kwanga ivangura, wo kwanga gutandukanya abantu, ni umuco ushobora kuzakiza iki gihugu, kuko abantu benshi bamunzwe n'amacakubiri, bamunzwe n'ubwicanyi, kugeza igihe igihugu cyahindutse icyo kwica iby'ubwicanyi bwa buri gihe, kugeza igihugu abantu barahunze baramenengana hirya no hino. Umuvandimwe wanyu, guverineri wacu, umuhungu wanyu, umwana wanyu, ni ukuri mukwiye kumuha amashyi.
Busumba nta kindi nababwira, sina kitu kingine cya kubambia no kubashimira kubyo mukora, ariko mbasaba ko mutagomba gucogora y'amabandi twarwanije kuva kera. Ubu bari kuraswa, bari hasi y'ibibwe, ariko tugomba kongera imbaraga kugira batazagaruka hano, kugira batazagaruka hano ni imbaraga. Ndongera mbasaba, ntabwo nzacogora gusaba, nta mwana unanirwa gusaba iwabo buri munsi. Cyo ngomba kubasaba, abana banarengeje imyaka 18 bagomba kwitabira bakaza mu gisirikare. Baze mu gisirikare, twubake iwacu hafite imbaraga, twubake iwacu hatagira ivangura, abana baze mu gisirikare. Nageze hano mbere hashize hafi imyaka 3, mu abasore benshi baragenda baje kwiga. Twari mu bihe bigoye, ariko ibihe byo tugeze mu munsi ntabwo bigoye nk'iby'icyo gihe, kuko aba basore mubona turabambika uyu munsi umwana wo twajanye Busumba ubuyobozi bw'icyama cyacu. Ubu aba basore mubona hano ubu batangiye guhemba, kubona amafaranga ntabwo ari menshi cyane, ariko ntiyabura gufasha mu rugo. Naho mbere umuntu yaratambukaga, nageraga hano abadamu b'abasirikari bose bakaza kunshaka, ati dufite inzara. Ubu abagabo banyu nibatayabaha bazaba barashatse abandi bagabo, abandi badamu. Ubu igisirikare cyacu muhamagare abantu bose, abasore bose barengeje imyaka 18, ubu turi guhemba ko kugira birirwe birukanka, ababa bakarani birukanka ubusa. Nibaze baje icyanzu, baje kwiga, bambare neza, barwanira igihugu cyabo. Ikindi kintu nakongeraho, muri mwe muri hano hari abafite abavandimwe bakiri kumwe n'abajamari, bakiri iriya mu mashamba, bari kumwe nabo bayinyasa. Abo basore bariyo turukubasaba batandukane n'interahamwe. Interahamwe n'abanyarwanda, FDLR n'abanyarwanda basize bakoze jenoside iwabo, ariko bari kuza bagashuka abasore bacu. Abo bajamari mubona n'abayinyasi, bari abajamari n'abakongomani, ariko uruhande rwabo bagendana n'interahamwe. Ziriya nterahamwe zabafashe anotaje ziri kujana nazo. Batandukane nabo, bari abasore bari kumwe n'interahamwe, ni barumuna bacu, ni bakuru bacu. Nibaze baje icyanzu, baje Rumangabo, tubigishe ububandi bwo kwiba ihene z'abaturage no kwiba ingurube no kwica abantu, bibavemo baje mu gisirikare cy'umwuga, igisirikare cyo buri kwezi duhemba abasirikare bacu. Turukubasaba abantu bose baba bavugana na bari abasore bari mu ishamba, mubabwire batandukane na FDLR. Mubabwire guverinoma ya Kisekedi iri kubashuka. Guverinoma ya Kisekedi ni guverinoma nk'iy'abatabazi. Hari guverinoma yabaye mu Rwanda muri 1994, yari guverinoma yari iyobowe na minisitiri witwa Sindikubwabo, yari guverinoma y'abatabazi. Na Kisekedi nawe ibyo bakora ni nka guverinoma y'abatabazi, kuko bari kwica abantu babaziza uko Imana yabaremye. Ntabwo warwanya umuntu umuziza uko Imana yamuremye ngo uzatsinda urugamba. Twese nta wahisemo kuvuka uko yahisemo. Uyu munsi ndi hano ku parcelle ya 2 niho navukiye. Hano niho nge navukiye hano ku parcelle ya 2. Ntabwo ari nge wabihisemo ko mpavukira, ni Imana yabikoze. Rero uwavukiye Goma n'uwavukiye ahandi, kuko tutavukanye, kuko tutavukiye hamwe, kuko atari umunyabusumba, ngomba kumufata nk'uko mfata abanyabusumba. Uko mbafata munaravukiye hano, niko nzafata uw'Ingungu, niko nzafata uwa Rubero, niko nzafata uwa Rucuru, kuko twese turabakongomani kandi twese tugomba kubaka iwacu. Malgré nilizaliwa hapa ku 3e parcelle njo kwenye nilizaliwa hapa, lakini mtoto wa hapa nitamkamata sawa ginsi nitakamata mtoto wa Birere, sawa ginsi nitakamata mtoto wa Bunagana, ginsi nitakamata mtoto wa Rubero, ginsi nitakamata mtoto wa Beni na Ituri. Nyie wote, sisi wote tuko watoto ya Kongo. Kabila yetu kuwe Ukongomani, ubwoko bwacu bube Kongo, ubwoko bwacu ntibuba baduca mama cyakubiri, kuko mwijuru nta bwoko bubayo. Ndabasaba abana b'Ibusumba, abantu bose bari hano, batu yote benye bako hapa, muite abo babiyana benye bako nakimbia kunyuma mu mapori,
nilifika Kashuga kuko mwenye alitoka mupori, bari abantu bari inyuma bari kurya amadepo, nta munyu bagira. Abantu bari kwitwa ngo n'abasirikare bari kurya amadepure, usibye kuza kubomora amabotiki kivuye n'impati no kwiba inka, nta kindi kintu bafite, bariho mu buzima buteye ubwoba. None bari abasore kwari barumuna bacu, twe uyu munsi turire, dufite ibyo kurya, dufite ibyo kugabura, tubaha imyenda, umusirikare wacu yambara hasi kugera ku mutwe, noneho tukarushaho tukanabahemba tubagaburira. Bava muri ara amashamba bakareka kugwa mu mashamba bari kurukankana n'intera. Mubabyire turi tayari kubakira, ni barumuna bacu, ni bakuru bacu, ni batandukane n'intera hamwe, ni karibu baze tubakire. Mwambie bandugu zetu benye bako Munyatura, benye bako mu Mai Mai, bakuje, ni baroko zetu, ni bakubwa zetu, bakuje tujenge nchi. Siye tuko hapa, Mungu alishatupatia nchi. Baravuga nta butegetsi butava ku Mana, ni Imana yaduha ubutegetsi. Kubona usumba mufite guverineri ni ikintu cy'igitangaza. Aba M23 amina Twaragirizaho urukundo. Nta muntu wahisemo kuvuka ari ubwoko fulani. Turasaba abaturage b'impati dukundane, abantu birinde ivangura ry'amoko. Izi nkora amaraso zasize zimenya amaraso mu Rwanda, na Kisekedi, guverinoma Kisekedi na perezida w'u Burundi Ndayishimiye, ni abantu bashize ivangura ry'amoko imbere. Mwabavandimwe b'impati, umuntu uzaza akababyira ivangura ry'amoko muzamwite shetani, kuko Imana yaturemye ntabwo yahise mu bwoko. Imana iri kuturema nta muntu wahisemo kugira avuka ari ubwoko fulani. Umuntu uzazana ivangura ry'amoko muzamufate nk'umuntu ukorana na shitani, ariko umuntu uzababyira ubumwe muzabone ko ari umuntu ukorana n'Imana. Turumvikana? Twese dukunda Imana, tumenye ibyo Imana ikunda. Imana ikunda urukundo, ntabwo Imana ikunda abantu kuvangurana. Nta bwoko buruta ubundi, nta muntu uruta undi, abantu bese turangana. Turumvikana? None abaturage b'impati, population ya Mpati, tunawaomba batu bapiganishe ubaguzi wa ukabila. Mupiganishe ubaguzi wa ukabila. Juba politisie wa Kinshasa hawana diskuru ya kuambia population yetu kitu chenye wanatiaka mbele ni ubaguzi wa ukabila. Juba hawana kitu kingine cha kubaambia. Asubuhi wanaweza baambia si M23 tutaenda, wanaweza leta M23 ni ya Batusi, M23 haiko ya Batusi, M23 ni chama ya watu yote. AFC M23 ni chama ya Wakongomani wote, haiko chama ya kabila fulani.
uzababwira ngo M23 ni y'abatutsi muzamubwire ni umusazi arimo shitani. M23 ni icyama cy'amoko yose. Turumvikana, turiho kubera kurenganura abarengana.